Leta hano igira hano imbere. Vayo, ndakumena uwo mutwe. Iyo ugiye kwegera imbere se, wumva ahubwo ahangaha imbere yanjye ho nkubona neza. Shakira, uratwite? Ibyo byenda uba wirirwa uhisha, ubu ntabwo ari induhisha. Vayo hano, igira hano. Ntabwo mwite. Vayo hano. Zana hano. Bombastic side eye, criminal What are you? offensive side eye. Do you understand? Ntabwo kirya uburuka. Biriya bintu urutse ni ibiki? Ntabwo twite? None ibyo ni ibiki? Amibe ninde? Amibe niwe waguteye? Ni amibe ma, ntabwo mwite. Zana iyo nda hano numve ko nta. Oya. Uratwite, Shakira, narabivuze, narabivuze. None dore urabikoze amajoro yawe, wa mwana w'umukobwa we. Yuu. Uranze uratwise. Ubu se nzabibwira iki? Nzabwira utaba ninde waguteye? Ninde waguteye inda, Shakira? Ninde waguteye inda koko? Ni amibe ma. Amibe ninde? Amibe ninde? Amibe undi wo mu nda. Will you keep quiet? Ninde waguteye inda? Nutange umuntu waguteye inda, ntundara muri urugo, ndagufungisha nawe, ndagufungishe mwese, n'uwo mwana wanyu azamukira muri gereza. Ma, ni amibe. Wakweye iyo nda? Ntaho. Ndakujyana bagupime kawa. Shaki, mbwira. Shaki, ndakubwira ngo amajoro yawe, mvugaga amajoro yawe utaha bwije, none dore unzaniye iyo nda, ntayo izabyarira hano. Shaki, Shaki, uratwite? Ngo igira hano tuganire. Izi kure ntacyo nkugira, ndi umubyeyi wawe, narakwibyariye. Shaki, uratwite? Ntabwo utwite? None se kuguruka? Zana hano turebe. Ni amibe. Zana izo ntoki zawe turebe. Ubu ntutwite? Uruhu rwagera ubumweru, ufite icyo kibazo? Ambara tugende gupimisha. Nta nubwo ndi butinde, kampamagare muganga w'inshuti yanjye avuye agupime. Nze muhamagare, kanze muhamagare. Cariya se nkubona. Genda wambare tugende. Ihute. God have mercy upon us. Zamuka igire ya se. Cano kizire. Mwe mwitonze nduhuke pe, igihe nahereye ngo nge ndipunga. Mwe mwitonze, mutonze umurongo aho ngaho. Aho ngaho genda, genda uzi. Ntabwo cazwa aho ngaho. Umwana wawe yakoze iki? Mubaze wakoze iki? Ese yatoje n'amazuru? Ego. Byagenze bite? Niko mukobwa, ngo ni ibiki? Abanzi banjye batsinze icy'umutwe. Narakubwiye ko abagore binjira urumva. Narakubwiye. Dore barigaragaje, umukobwa wawe. Dore agasuzuguro ni hariya. Nakuremo ibiri, nakuremo ibiri. Do ubu aratwite. Ibimenyetso se gafite ni ibihe? Mubwire bya bintu byose nakubwiye mu gitondo. Ntabyo yavuga se, byose nakubwiye mu gitondo ntabyo yavuga se, yavuga. Ugabanya kugutera inda ucecetse utyo. Kaba yamenyesheje umutwe, agenda amajoro akagenda mu gitondo. Narakubwiye ko kuva cyagihe nzi iwawe, umukobwa yaramurebye mbona nafatitse, ndavuga ati ibyo azakuzanira uzabifatisha yombi. Umva. Ugira umusazi ngo ni ngo ni ayanjye. Umukobwa wanjye asinziriye igitondo saa 6, aba asinziriye, nta kirya, aseka amaso ye. Mwese mbonye nuko nari imeze. Si umuganga ntabyivugiye, tayari uratwite. Ni ibiki se mukobwa? Nta amibe. Asigaye apimisha amibe ijisho da. Afite amibe mu Nta amibe mbonye, uratwite wa mwana. Ko mukobwa ujya wishora mu mibonano mpuzabitsina? Ko mukobwa, ese yitwa nde? Vuga izina ryawe. Vuga. Bamwita Shakiri. Nawe nabona umwana ujya kumwita Shakira kumva atazaba ishyano. Erega hari ibyavuye, hari umugore wansukaga, yansukaga neza, bamwita Shakira kuko nawe yitwaga Shakira. Ariko narakubwiye, ntabwo ndi gutumira Shakira ngo ntabe icyo nazi cyo namaze mu muhanda. Barakwisha ujya ukora imibonano mpuzabitsina? Oya. Oya. Mbese? Ntabwo nta bahungu bajya bagukoraho. Mama, ntabwo ntwite. Kuba udatwite turabiza kubimenya nyuma. Ujya ukora imibonano mpuzabitsina? Do Yabyemera se? Erega niyo mpamvu namuzanye ngo umupimire, ntabwo ngenda. Ahubwo reka mubwire, turugarijwe muri iyi minsi. Abana. Uyu ni umwana wa gatatu uyu munsi nsanzwe utwite. Uwa gatatu pe. Ubu ni uwanjye n'ubu. Ari afite imyaka ingahe? Usibye ko ari 18. Iki urambaza? Wambaye ingofero k'umuganga ari kumwe. Aravuga ibyaha. Hano muri laboratwari bamaze bagupima. Genda. Nabyo ni ugusoza umuhango kuko turabizi ko utwite. Cishwa hano, ihute, ihute, nyarutsa. Do abantu Nashaka- Umva wabwire, wavuze yuko udatwite, ufite ikihe kibazo ugenda? Mama, ntabwo ntwite, ndwaye amibe kandi nta n'inkari mfite. Mumumera amazi, nta mazi ahari, mumumera amazi agenda anyara. Ese mugagende ko. Urabaza muganga ugende, waje hano gusenga se? Njya nakuzanye, cishwa hano, njya gutera inda ni njyewe. Ndebe iwawe tugire icyo tuvuga. Ntubireke Nshaka ishyano, tuzabivuga gute mu kibina? Ni uko nseka, hari ikindi se? Ubu ugiye gutangira waka amadeni mugurira umwana imyenda, umwuzukuru wawe. Nzayikura heza? Oh. Mfite n'agakeredi kanze kwishyurwa. Naho se wowe ukomeza? Aho boy wanjye nawe amereye nabi, ibitabi, amayoga bigezaho, inza yanjye biranuka. Wamujyanye iwawe. Ayo mafaranga nyamane ko bambwiye ngo kugira ngo gusubira. Muri kubakisha amazu uratewe. Kubakisha inzu nayo gutaha umwana iwawe, nawe koko ni ukwihangana pe. Ni ibibazo wabigira ute se? Kari abana b'ubu bose barashyushye, nta kintu. Ariko uribuka mu gihe cyacu tutajya tuva mu rugo saa 9 twaba turi mu rugo. Ndakubwiye ngo njyewe ntabwo ibyo yakoreraga ntarataha, saa 1 z'amanywa nabaga ndi mu rugo. Se koko ntabwo bafite 17? Ariko se 17 ijyanye? Ariko kera ari myinshi. Yari myinshi kuko badushyiraga dufite 10, wowe washaje 17. Ahubwo buriya ubu abantu twanganaga 16 baga bagiye babyaye. Uribuka kansida yaragumiwe akabyara kuri 25? Ese uriya mwana ko biti we mofo, uriya muforomo, dufite abaforomo rero, ndabona nawe uyu mwana wawe muzane ibyo, wihute. Ibizamini biri. Babinyohereza kuri telefone, iterambere si. Babarira ubwire. Umwana wawe rero bamupimye no mu maraso, sida négative, okay. Nta n'amibe afite. Amibe wavugaga se ziri hehe? Icumi bimubwira yo kubeshya. Inda se, inda yo? Reka nabyo tubigereho. Ndabona ariko afite ama infection. Murya ibiki mu rugo? Ntabwo mujya Uzazi mfite umukozi untekera neza mu isoko gusa. Koko. Kandi nanjye ni Koko. Kandi nanjye ni. Koko, ceceka, ndakuzi kuva kera ugira umwanda. Kera warakuze, nabaye umubyeyi, ndakuzi. Na umwanda wari ufite ku myaka 20 ntabwo ushaje. Urambabarira, wowe waba uramwibagiwe se? Waba uramwibagiwe se? Dore reba n'ibi byose. Ibi ntabwo ari byo bikora, afite abankorera, kandi umwana wawe ntacyo kuvuga, ntabwo ari njyewe. Sawa, mwene byanzanye hano n'umukobwa wawe. Nuko inda négative, ntabwo bishoboka. Négative, babanza utwite se? Négative si ugutwita se buriya? Narakubwiye kutiga kwawe. Urambabarira. Umwana wawe rero ntabwo atwite. Ese umukobwa ntatwite ko mbona atwite? Byacu nanjye sindabyizera, ntabwo dufite ibikoresho bihagije. Rero muze kujya kuri iri vuriro mugapimisha ako kana inda y'umuhungu njye mba nayibonye. Nabikubwira atwite, ntabwo uyu muganga yabeshya, yarize, yari uwa. Ikindi kandi, niba udatwite, amajoro mama wawe yambwiye saa 3 z'ijoro zigeze urihe? Umwana w'umukobwa. Yewe, dore umubyeyi we yakombagiye, yari uwa. Ese barumva bumve babaseke? Oh, nujya wumva saa 3 z'ijoro, saa 10 z'umugoroba, ujya uba wiciye mu rugo. Ariga kumva? Ariga, aranatsinda. Abwakope. Ese ntabwo yo kubwira muganga birangira ko aje kumpima? Umva mbese, afite n'agasuzuguro, oh. Erega nanjye abashaka kuba. Nyamara azagukubita agupfura umusatsi. Arabizi ko nta. Cyangwa niba usigaye utega ibitambaro, uramusatsi ukigira. Oya, ndagiye mu idini nyine. Wanjye nubwo ari ibitabi n'ibimogi ndagerageza, ariko nagupfura umusatsi, urabona ko wowe ufata waba ufite hari Njyewe nakabitse akurikira neza. n'umwana wumvira hamwe umwana w'icomanzi. Mwasigaranye ibitabo. Mugende, mugende, mubwira. Ihagurukire twigendere. Karatwite, nyina ni umusazi, dore uru rwanda, sécurité, sécurité, mugende. Ica ahangaha, ntutwite rata, twigendere. Ewe, wabura gutwita utenda nyoko yaratwise afite 17. Wowe wayitwaye ufite ingare se? Ndamaze, afite umugabo. Uramaze nawe.